Intumwa irarabirwa ntiyicwa. Uyu mugani bawuca iyo umuntu ajyanye ubutumwa aho akenga, nibwo bamumara ubwoba bati genda humura. Intumwa irarabirwa ntiyicwa. Wakomotse kuri Mutaga Semwiza, umwami w'u Burundi, ashaka gukiza intumwa y'i Rwanda yari yoherejwe gutukanayo ahayinga umwaka w'1700. Ubwo hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira, maze atuma ku mugabekazi w'i Burundi, nyina wa Mutaga, amutumaho ngo aragatwara inda y'indaro, dore ko umugabekazi yagombaga kwirinda abagabo kugira ngo atazatwara inda. Iyo yayitwaraga yitwaga inda y'indaro. Ubwo rero ntaba akibayeho, akaba akwiye gupfa nk'uko ibinyendaro bindi byicwaga. Ariko ntiyoherwaga, yicwaga mu bundi buryo bw'ibanga. Ubwo butumwa bw'ibitutsi Cyilima yari yabutegetswe na Seyuhi Mazimpaka. Ari ku ijuru rya Kamonyi, yigeze guta umutwe akajya atomboka abitewe n'uko ngo bari baramuroze amakaburo, ni ukuvuga ibisazi by'abakomeye. Ndetse hari n'ubwo yishe umwana we Musigwa ari uko yumvise ngo asambana n'abagore be bato. Abonye aturutse mu irembo amutera icumu amutsindaho. Nuko iyo nkuru mbi ikwira u Rwanda igera n'i Burundi. Nyiramutaga umugabekazi w'i Burundi abyumvise aranezerwa cyane. Aho azanzamukiye amenya ko Nyiramutaga yishimiye ibisazi bye byatumye yiyicira umwana, dore ko ibyo yakoraga byose byitirirwaga ubusazi. Biramubabaza cyane, bituma nawe amwifuriza icyago cy'urukozasoni cyamubaho. Arakizirikana, asanga ari uko yatwara inda akaba ahindutse icyomanzi, ni ukuvuga indaya, kandi yari umupfasoni. Aho ahereye Rugira ingoma aramubwira ati uzamporere untukire Nyiramutaga, uturagatwara inda y'indaro. Nuko bibaho kugeza ubwo Rujugira yibutse inshingano ya se, atuma umuntu witwaga Mukene wa Nkono aturagatwara inda y'indaro. Undi ati nimutuka azanyica. Rugira ati humura, nashaka kukwica abana bazamubuza. Mukene aremera aragenda. Ageze ku karubanda aravunyisha ati nzanye ubutumwa bwa Cyilima yantumye ku mugabekazi. Nyiramutaga abyumvise yibwira ko ari ubutumwa bwiza, aramuhamagaza. Mukene ageze aho aramuramya, birangiye aramubwira ati umwami Cyilima yakuntumyeho ngo uragatwara inda y'indaro yo bobobobo. Nyiramutaga yumvise icyo gitutsi si ugusara, arasara, arasizora, ararakara byica inka. Ategeka ko baboha uwo munyarwanda bakamujyana kumwica. Baramufata, baramuboha, baramushorera, bamujyana ku rwiciro. Bageze hirya y'akarubanda bahura na Mutaga. Mukene aramutakira ati nyagasani ndengera ndarenganye. Mutaga aramuhamagaza ati ni ibiki? Undi ati umwami w'u Rwanda yantumye ku mugabekazi Nyiramutaga, none maze kumubwira ubutumwa natumwe ategeka ko bamboha bakanyica. Ati ese nyagasani ko nasohozaga ubutumwa natukanaga? Ati ubwo wowe uwo watuma yanze kukuvugira ubutumwa uko wabumutumye yaba akoze neza? Mutaga amubaza ubwo butumwa n'uko yitwa. Undi aramubwira ati kandi nitwa Mukene wa Nkomo. Nuko Mutaga abaza abahawe uwo muntu ati uwo munyarwanda ibyo avuze niko biri koko? Bati nta kubeshye niko byagenze koko. Mutaga amufata ukuboko amujyana aho umugabekazi ari, aramubaza ati uyu munyarwanda arazira iki? Umugabekazi atarazira ko yantutse. Amubwira n'igitutsi yatumwe kumutuka. Mutaga ati intumwa irarabirwa ntiyicwa. We yasohozaga ubutumwa. Ni ukuvuga ko intumwa yavugaga ijambo ribabaje cyane byatuma umutima umererwa nabi, bimeze nko kurabirana, ariko ntibe yabizira. Ati niba ubabajwe n'igitutsi Cyilima yagututse, aho kwica intumwa ye nawe mutuke, ariko ureke umunyarwanda yigendere. Yungamo ati kandi witondere iby'uwo muntu, kuko numvise ko yitwa Mukene wa Nkono. Ati mbe none Cyilima yaba yamwohereje urwenzo ngo numwica ubukene bw'inkono butere Uburundi? Ariko kuvuga ngo tuzaterwe n'amapfa Uburundi bwe gushyira inkono ku ziko. Ati mbese ye aho uzi ko abanyarwanda bazi ubwenge? Mutaga amaze kuvuga ayo magambo, Nyiramutaga ashira uburakari, Mukene akira atyo agaruka mu Rwanda. Ngo umuntu asiga ikimwirukana ntasiga ikimwirukamo. Nyamara nubwo Nyiramutaga yababajwe n'icyo gitutsi, nyuma byaje kumuhama atwara inda koko. Hashize nk'igihe cy'umwaka nyuma ya bwa butumwa, Nyiramutaga atangira kugira irari ryo gushaka umugabo baryamana. Hakaba umunyarwanda wari waracikiye i Burundi witwa Bicura bya Rwaka. Yari mwiza akaba n'intwari cyane. Umwami Mutaga n'umugabekazi n'abarundi bakomeye bose baramukundaga, bakamusingiza bavuga ngo ni Serutagoma nzobe ikeye mu miheto, umwana Karinga yabyaye Karyende ikabyirura. Nuko bwa bushyugumbwe bwa Nyiramutaga bwo kuryamana n'umugabo bukomeje kumwokera, atumiza Bicura ati mumubwire atebuke aze kundamya. Intumwa ihamagara Bicura, nawe yitaba vuba. Umugabekazi amurabutswe aheza abakazana be n'abandi bari kumwe, ati nimumbise hari icyo nshaka kwibariza Serutagoma. Bose barasohoka bigira mu gikari. Umugabekazi asigarana na Bicura bibera iyo. Uwo munsi ntihagira undi wongera kubonana na Nyiramutaga. Ubutoni bwa Bicura bukomeza ubwo. Bagiye kubona babona Nyiramutaga inda n'inyarwege, rubanda batangira kubihwihwisa. Imaze kugaragara, Mutaga yohereza abiru n'abaganwa baganira iby'umugabekazi. Umwami ati numvise ko umugabekazi afite inda, none murabitekerezaho iki? Bati niba ayifite koko akwiye kunywa agatanga, ni ukuvuga agapfa. Mutaga ati yanze kunywa byagenda bite? Bati twakuzuza amata y'inshyushyu mu kibumbiro maze tukayamushyiramo akamira nkeri, nibwo umuvumo we utagira icyo utwara Uburundi, kuko ari rwo rupfu rukwiye umugabekazi. Bemeza ibyo, bahanga ikibumbiro mu gikari ibwami, barakibumbira n'ibumba baragitunganya. Bukeye habaho itegeko ngo inka zose zo mu Burundi zikamwa zizabyukurukire ibwami. Zimaze guterana barazinikiza barazikama. Amata zihumuje bayabuganiza muri cya kibumbiro. Kimaze kuzura bashuka umugabekazi bati ngwino tukwereke ukuntu Uburundi bufite inka nyinshi. Araza ahagarara hejuru y'icyo kibumbiro cyuzuye amata aritegereza. Baramubaza bati hari ubundi wigeze kubona amata yuzuye ahantu hangana hatya? Atoya. Bamwe bakomeza kumwogereza ko Uburundi butunze inka nyinshi, ariko baramuresaresa. Abandi bamuturuka inyuma bamusunikira muri cya kibumbiro, agwa mu mata, baramucubiza amira nkeri, baramurekura aruburuka. Akizabiranwa avuma umuhungu Mutaga n'Uburundi bwe, ariko mu mwanya wo kuza baramurekura aruburuka. Akizabiranwa avuma umuhungu Mutaga n'Uburundi bwe, ariko mu mwanya wo kuza amacandwe hakaza amata. Yavuma bata amata menshi mu Burundi Nyiramutaga, bakongera bakamucubiza. Yongera gusoma bakamurekura Akuburuka akongera kuvumana abavundereza amata, nabo bata amata menshi mu Burundi Nyiramutaga. Nuko bakomeza kumwinika mu mata kugeza igihe abwuzuriye inda arishaga, ni ukuvuga arahwera. Amaze gutanga rero umuhungu we Mutaga ashaka kumenya uwateye inda, bamubwira ko ari Serutagoma, ni ukuvuga Bicura bya Rwaka. Mutaga ati nawe agomba gupfa. Ubwo Bicura ahari inshuti ze zumvise iryo jambo zijya kumuburira, arahunga agaruka mu Rwanda imavuko, ati nibashaka babe ari bo banyica. Ariko amahirwe ye ni uko yageze mu Rwanda agasanga abatasi baravuze ibye, bavuga ko ari we washoje icyifuzo cya sekuru Mazimpaka, agashyira Uburundi mu kirirarira, bituma yakirwa neza. Ngiyi inkomoko y'uwo mugani bacira ku muntu woherejwe mu butumwa bw'aho akenga, yahukwahukwa bati humura intumwa irarabirwa ntiyicwa. Kurabira umuntu ni ukumusonera.